Ndagusuhuje wowe nshuti yacu, wowe muvandimwe, wowe waguze ikibanza ariko imiterere y'inzu yawe ukaba ubyibaza, ukaba warigeze kugira igitekerezo cy'ukuntu wakora inzu ndetse ugahora ugira ibitekerezo by'ukuntu yaba imeze, ibyumba bitatu na salo izaba iteye ite, waguze ikibanza ariko mu by'ukuri nturabona igisubizo cy'ukuntu uzagikora. Nawe rero ngo udusange utumenyeshe cyangwa se utubwire igitekerezo cyawe, tugufashe gutunganya inzu y'inzozi zawe. Julayi Layisi Limitedi nitwe bantu ba mbere bashushanya tugahindura igishushanyo, tukagukorera igishushanyo nyacyo, tukagufashiriza inzu yawe kumera neza ndetse no kuba ari inzu iguhesha umutuzo. Wakoreye amafaranga uravunika, wakoreye byinshi urugera kuri byinshi, ariko uyu munsi wa none uhora wibaza inzu y'inzozi zawe ukuntu yaba imeze. Tubwire, utwereke ikibanza maze ubundi tukwereke. Ndabizi uzanshimira nyuma. Duhamagarire, twebwe turahari ku bwawe kandi turahari kugira ngo tugutunganyirize ibyo wifuza. Ntuzacikwe no kuduhamagara rero, nimero ni yayindi.